Bo tubakoreho part 2 yo kugira ngo tubereke uko kigenda. Iyi ni part 3. Noneho uburyo rwose kivaho kiri, mukurikirane murebe uburyo kigenda kikava aho kiri kikagera kuri level yindi, kikagenda kidepurasa, kidepurasa, kigenda. Ngira ngo murabibona, abakurikiye channel Habiyaremye Jean de Dieu. Ntimwibagirwe gukora subscribe, ntimubyibagirwe rwose, ntimugende mudakoze subscribe, ngo mukore like, share na comment n'ibindi bitandukanye. Mukurikire murebe neza. Aha ni video tubakorera zibereka rwose iby'Imana yaremye, uburyo bitangajemo cyane. Uburyo bitangajemo ni ubwo ngubwo. Mujye mujya kuri iyi channel mukurikireho ibintu bidasanzwe bitangaje cyane. Ngira ngo murabibona uburyo gikozemo, gikoramo, namwe mwabyirebera kabisa mu buryo butangaje cyane, uburyo Imana yagiye irema ibintu ikabiha capacity, ubushobozi bwo kuba byagenda, ubushobozi bwo kuba byabaho, kikagira uburyo kimenya gushaka ibyo kurya, kikamenya uburyo cyimuka ahantu kijya ahandi igihe hari ibibazo. Ya, nk'uko bisanzwe rero, uyu ni Habiyaremye Jean de Dieu, kuri iyi channel ya Habiyaremye Jean de Dieu niko yitwa. Iyo wanditsemo ugakora subscribe, byaba byiza cyane kubera ko video zose zajya zikugeraho, zikakugeraho ku gihe. Rero aha ni ahantu ushobora gukurikira ibintu bidasanzwe, mubigezwaho nanjye. Njye murimo muvugana nawe ni njye Habiyaremye Jean de Dieu. Bakorera ubushakashatsi ku bintu bitandukanye bijyanye n'iby'Imana yaremye kugira ngo mujye mubimenya. Abatabasha kubibona bari ahantu bitaboneka, ariko njye ndahaba, aho ntuye nshakisha gutyo muri nature, nanjye nkakora urugendo. Niyo mpamvu mvuga ngo mukore sub, aba ariyo nkunga nanjye munteye, hanyuma nanjye ndusheho kugira courage zo kubashakira ibindi bintu bitandukanye. Ikaze rero kuri iyi channel, mukurikire tugumize tureba uburyo Imana koko irema, yagiye irema ikintu ikagiha n'ubushobozi bwo kubaho. Ubona ko kiri kwirambura, kigenda rwose, kigenda gikora ingendo. Mwabonaga ko cya gihe cyari cyabaye kigufi, ariko aha murabona ko kirimo kurambuka pe. Hariya ku ruhande hari umwobo, hari umwobo uhari, muwitegereze neza. Dore nguwo, nguwo, buriya ni umwenge urimo uhingukamo imbere, ushobora kuba ari wo gihumekeramo. Mwitegereze neza murebe. Murabona ko cyarambutse, cyabaye kirekire. Urakizi? Bari kugifotora. Ukizi iki? Uzakimaze iki? Basimushishi. Mbese wowe wari ukizi? Ni ukubera kiri kugifotora, azakimashisha iki? Hari abantu batakizi, wowe urakizi sibyo? Wemera ko hari abantu batakizi? Uzakibereka. Ubu none aha ngaha bagiye gutangira kukimenya, nabo bajye basobanukirwa ibyiza Imana iba yararemye. Bariya kitaremanye ubuhanga se? Imana yakiremye mu buryo butangaje cyane. Igihe dusanzwe tumenyereye ibindi bisimba uko biba biteye, ariko cyo ni uku giteye. Nta mababa kigira, nta n'amaguru afatika kigira, ariko gifite uburyo kigendamo. Butangaje cyane, sibyo? Hano ubwo se kiri kugenda? Kandi atari ko nakiri kugenda. Reba kirakase. Nase ubu gikuye. Okay. Kanisubiza ahantu cyari kibereye. Murakoze rero, turabasezeye ngane, mugende mujye kuri iyi channel yacu, mukore subscribe, like, share na comment. Ni Habiyaremye Jean de Dieu, niyo mwandikamo mugahita musacinga mugakora sub n'ibindi, kugira ngo mujye mugumiza mukurikirane amavideo meza y'ibiremwa by'Imana n'ibintu bitangaje tubakorera.